Ndabaramukije cyane mwokagira Imana. Tumenye inkomoko y'umugani dukunze guca tugira tuti ararira ayo kwarika. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu urira cyane abitewe n'umubabaro, nibwo bavuga ngo ararira ayo kwarika. Byakomotse kuri Nyiragahira ku Mukingo na Mwanabiri mu Nduga. Ubwo ariko yari asigaye atuye i Shyorongi mu Bumbogo bwa Huro i Kigali, ahasaga umwaka w'1500. Aho Ndoli ya Ndahiro abundukiye bivuze aviriye mu rwihisho yari yabundiyemo cyangwa yari yacikiyemo i Karagwe k'Abahinda kwa Nyirasenge Nyawunyana, abiru ba Sendahiro baramwimitse bamwita Ruganzu. Abo ni ba Mpande ya Rusanga, Icyotamakara cy'i Buhanga i Butare, Karangana ka Yuhi Mukona ka Mashyoza i Gitarama, Cyabakanga cya Butare i Nyamweru mu Bumbogo i Kigali, Mpyisi ya Segisengo i Gihinga na Ruzege i Kamonyi, Bwami bwa Muliro, Umutwa w'i Kanyinya Kayanza mu Bumbogo n'abandi n'abandi Baryankuna. Bamaze kumwimika aherako atangira kubundura u Rwanda, mbese kurugaruramo umutekano, ngaho mu Nkiga, ngaho mu Kinyaga, ngaho mu Bwanamukari, mbese impande zose zarwo. Nuko Ruganzu amaze kugera ku ngoma no kunesha abahinza benshi aricara aradendeza. Ubwo yari yarubatse i Ruhashya n'amazu ho mu Busanza bw'epfo i Butare. Urundi rugo rwe rukaba ku Mwugariro i Gikongoro ariho bita ku Kigeme ubu ngubu. Ubwo hariho umuja wa se witwaga Nyiragahira nawe wari umuryankuna. Ruganzu yasanze amaze kuba umukecuru. Niwe abaryankuna bari baravugiyeho bati ino nkuru uwayibwira Nyiragahira. Uwo mugore yari umusyi w'ibwami, agasya ifu yitwa inono bayisyaga inshuro 6 ikabona gukorwamo umutsima witwaga ingezi. Bukeye Kibuye iraganda, Ruganzu ategeka ingabo ze zitwaga ibisumizi kuhatera. Zirikora barajyana dore ko nawe yigiraga ku rugamba. Bageze mu musaho wa Rubengera, umugabo witwaga Biti Bibisi yica Ruganzu amurashe umwambi mu jisho. Ibisumizi biheka umugogo we ari wo murambo w'umwami. Bageze ku munyanzoga we witwaga Rusenge bamuhisha ko yapfuye, we na rubanda rundi. Barara aho bucya bamujyana i Rutare kumutabarizayo, aribyo bivuga kumuhamba. Ariko mbere yo kumujyana Rusenge yari yabimenye ariyahura. Ibisumizi bimaze gutabaza umugogo wa Ruganzu bigaruka iwe i Ruhashya kubika. Bigeze mu nzira byiyahurira mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange bivuga ko Rusenge yabirushije ubugabo. Bimaze kwiyahura noneho mu Rwanda bamenya ko Ruganzu yatanze. Ubwo inkuru iba kimomo. Inka zivamo amapfizi, abagabo biyogoshesha inkomborero ari byo kuvanaho amasunzu. Inkuru igumya kurandaranda igera i Shyorongi mu Bumbogo bwa Huro kwa wa muja Nyiragahira. Abagiye kubimubwira basanga yaritse umutsima. Acyumva iyo nkuru araturika ararira cyane. Ati Ndahiro yansize mu Rwanda none na Ndoli arunsizemo. Yunama hejuru y'inkono ivuga agumya kurira. Amarira akajya agwa mu mazi yaritse. Akomeza kuririra muri ya nkono ivuga yunamyeho. Ikiniga kivanga n'imbirayungwe y'umwuka, arazirabiranwa arapfa. Anogoka amarira yavanze n'amazi yaritse. Nuko kuva ubwo babona umuntu urira cyane kubw'umubabaro n'agahinda, bakamugereranya na Nyiragahira bati ararira yo kwarika. Kurira yo kwarika ni ukubabara bitagira kivurira cyangwa umuhoza. Murakoze, muragahorana Imana.